Starting. Ndabasuhuje nongeye kubaha ikaze ku muyoboro wacu, ikaze mu nyuguti ya hanava. Tugiye kwiga ikinyarwanda nk'uko bisanzwe. Icyo usabwa ni ugukanda subscribe kugira ngo turusheho kuryoherwa no kunogerwa n'isomo. Uyu munsi rero ikinyarwanda cy'uyu munsi turi bwige icyo twita umugemo. Twige ikinyarwanda twiga icyo twita umugemo. Twige ikinyarwanda isomo ryacu ry'umunsi ryitwa umugemo. Umugemo mu kinyarwanda. Ese iyo bavuze ijambo umugemo bavuga iki? Umugemo inshoza yayo ni ijwi risohoka mu kanwa. Iyo tuvuze umugemo ni ijwi risohoka mu kanwa, iyo tuvuze inshoza. Umugemo ni ijwi risohoka mu kanwa iyo tuvuze. Urugero rwihuse ni tuvuga ngo ingwa. Ingwa ijambo ingwa, urumva harimo amajwi abiri. Turafite ijwi rya mbere i, tugire n'ijwi rya kabiri ngwa. Iryo jambo ingwa rigizwe n'imigemo ibiri. Urugero ingwa ijambo ingwa rigizwe n'imigemo ibiri. Umugemo wa mbere ni i, umugemo wa kabiri ari ngwa. Umugemo wa mbere ni i, umugemo wa kabiri ni ngwa. Ijambo ingwa rigizwe n'imigemo ibiri. Ese umugemo ushobora kuba ugizwe n'iki? Turebe ibigize umugemo. Mu kinyarwanda umugemo ushobora kuba ugizwe n'inyajwi, ndetse iyo nyajwi ikaba ari umugemo wuzuye. Nk'uko hano hejuru twabibonye ijambo ingwa, twabonye ko i ubwayo ari umugemo. Inyajwi mu mpine, inyajwi mu mpine twandika inyuguti ngombajwi j. Nituvuga ngo itaka, tuzabona umugemo i, umugemo wa mbere inyajwi ta, undi mugemo wa kabiri na ka, umugemo wa gatatu. Nanone kandi umugemo ushobora kuba ugizwe n'ingombajwi iri kumwe n'inyajwi. Ingombajwi iri kumwe yiyongeyeho inyajwi. Nitufata urugero tukavuga ngo ha, dufite ingombajwi ha igomba nyine inyuma tukongeraho inyajwi ihe a. Turafata urugero tuvuge tuti umuheha, umuheha. Dufite umugemo wa mbere u, ari inyajwi. Tukagira umugemo wa kabiri mu, ni ukuvuga ingombajwi mu n'inyajwi u, ingombajwi yongeyeho inyajwi umugemo. Umugemo wa gatatu dufite umugemo ugizwe n'ingombajwi ha yongeyeho inyajwi e.
kugera n'umugemo wa kane ugizwe n'ingombajwi ha yongeye inyajwi a. Nanone kandi umugemo ushobora kuba ugizwe n'ingombajwi yiyongeyeho, ingombajwi ikiyongeraho inyajwi, mu Kinyarwanda gisanzwe kikaba cyitwa igihekane. Ingombajwi yiyongeyeho, ingombajwi ikiyongeraho inyajwi, ibi byo tugira byitwa igihekane. Urugero twatanga ni indege, ijambo indege, indege, ijambo indege. Dufite umugemo wa mbere nk'inyajwi i, tukagira umugemo wa kabiri ugizwe n'ingombajwi, ingombajwi na, ingombajwi da, n'inyajwi e. Umugemo wa kabiri ari ugizwe n'icyo twise igihekane, ingombajwi, ingombajwi, inyajwi, ukaba umugemo wa kabiri. Hanyuma n'umugemo wa gatatu ukaba ugizwe n'ingombajwi n'inyajwi, ari byo tumaze kubona hariya habanje. Turakomeza. Nanone kandi umugemo ushobora kuba ugizwe n'ingombajwi, ingombajwi, ingombajwi n'inyajwi, ingombajwi yongeyeho ingombajwi, yongeyeho ingombajwi ikiyongeraho inyajwi. Urugero twabona igihekane mbwa, imbwa. Urugero imbwa, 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 ijambo imbwa, imbwa. Kuvuga ngo umugemo wa mbere ugizwe n'inyajwi i, inyajwi i. Umugemo wa kabiri ugizwe n'ingombajwi ma, yongeyeho n'ingombajwi ba, yongeyeho n'ingombajwi wa, hanyuma hakiyongeraho n'inyajwi a, ari nacyo twabonye kigihekane. Ijambo imbwa rigizwe n'imigemo ibiri, rigizwe n'imigemo ibiri. Nasubiramo, ijambo imbwa rigizwe n'imigemo ibiri, uwa mbere i, uwa kabiri mwa, ari nawo twabonye ugizwe n'ingombajwi yongeyeho ingombajwi ikiyongeraho ingombajwi ikiyongeraho inyajwi. Turakomeza. Umugemo nanone ushobora kuba ugizwe na ingombajwi yiyongeyeho ingombajwi yiyongeyeho ingombajwi ikiyongeraho inyajwi, ingombajwi yiyongeyeho ingombajwi ikiyongeraho ingombajwi ikiyongeraho inyajwi. Nibeshyeho gato mpamvu bajya uzi ingombajwi yiyongeyeho ingombajwi ikiyongeraho ingombajwi ikiyongeraho ingombajwi ikiyongeraho inyajwi. Urugero twabona ni mu ijambo ririmo igihekane shwa, shwa. Tuvuze urugero ijambo umwishywa, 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 rifite umugemo wa mbere ukagira umugemo wa kabiri mwi ugizwe n'ingombajwi, n'ingombajwi n'inyajwi, n'umugemo wa gatatu ugizwe n'ingombajwi, ingombajwi, ingombajwi, ingombajwi ndetse n'inyajwi. Uyu akaba ariwo mugemo wa gatatu. Ijambo rero umwishywa rigizwe n'imigemo itatu. Hanyuma rero ndasubiramo, twabonye ko aha ni guheza ry'iri somo ryacu ryitwa umugemo. Umugemo twavuze ko ari iki? Ni ijwi risohoka mu kanwa iyo tuvuze, ni ijwi risohoka mu kanwa iyo tuvuze. Twabonye urugero, tuvuze urugero rw'ijambo ingwa, twabonye ko harimo amajwi abiri, bivuze ko ijambo ingwa rigizwe n'imigemo ibiri. Umugemo wa mbere ugizwe n'inyajwi i, naho umugemo wa kabiri
igizwe n'ingombajwi n'ingombajwi yongeye n'ingombajwi ndetse n'inyajwi tukabona ngwa ingwa ibigize noneho umugemo umugemo ushobora kubaho ugizwe n'inyajwi n'ingombajwi n'ingombajwi n'inyajwi nk'uko twabibonye hano umugemo ushobora kubaho ugizwe n'iki n'inyajwi urugero itaka itaka iyo tuvuga ijambo itaka twumva ko harimo inyajwi ibanza yitwa iyo iyo ubwayo ni umugemo ari naho twise umugemo wa mbere twabonye kandi ko umugemo ushobora kuba ugizwe n'ingombajwi yongeyeho inyajwi urugero twabonye ingombajwi yongeyeho inyajwi twabonye ha ingombajwi ha yongeyeho inyajwi ha tubona umuheha tuyibona nk'iki tuyibona nk'umugemo wa mbere tuyibona nk'umugemo wa kabiri ugizwe n'ingombajwi yongeyeho inyajwi u umugemo wa gatatu twabonye ha ugizwe n'ingombajwi ha yongeyeho inyajwi e naho umugemo wa kane tubona ko ari ha ingombajwi ha yongeyeho inyajwi a ikindi twabonye ushobora kuba bigize umugemo twabonye ingombajwi yongeyeho ingombajwi kongeraho inyajwi twabonye igihekane kigizwe n'ingombajwi ebyiri ndetse n'inyajwi twabonye urugero indege twabonye urugero indege imwe dushobora kubona urugero ingoma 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 twabonye kandi urugero rw'umugemo ushobora kuba ugizwe na ingombajwi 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 n'inyajwi ni ukuvuga igihekane kigizwe n'ingombajwi eshatu yiyongeyeho inyajwi kugira ngo umugemo usomeke tubona urugero ingwa tubona ingombajwi ma tubona ingombajwi ba tubona ingombajwi wa tubona ingombajwi n'inyajwi a mu ijambo rero tubona ko rigizwe n'imigemo ibiri i na wa twabonye kandi ko umugemo ushobora kuba ugizwe n'ingombajwi yiyongeyeho ingombajwi yongeyeho ingombajwi yongeyeho ingombajwi ndetse n'inyajwi aha twabonye mu gihekane cyitwa shwa shwa ni igihekane kigizwe n'ingombajwi enye ingombajwi ya sa ingombajwi ya ha ingombajwi ya ya n'ingombajwi ya wa tubona ko ijambo umwishywa rigizwe n'imigemo itatu imigemo itatu kamba sibyo umwitozo muzasubiriza muri comment umwitozo muzasubiriza muri comment andika unagaragaza imigemo igize amagambo akurikira amagambo akurikira ijambo rya mbere ni umunyeshuri umunyeshuri ijambo rya kabiri ni ikinyarwanda ikinyarwanda umukoro mutanye ni uyu uyu ni umukoro umukoro muzasubiriza muri komenti umukoro muzasubiriza muri komenti andika unagaragaza imigemo igize amagambo akurikira umunyeshuri indi y'ikinyarwanda isomo ryacu soreje uyu munsi nabashimiye gukurikira imana ibahe umugisha mwikavugana subscribe ubundi umuyoboro wacu wa ikaze hanava tukamenya ikinyarwanda ururimi n'ubu